tugaruka ku kindi kizame abantu bafite ibizame vuba cyambere kiravuga ngo ikinyabiziga kibujwe guhagarara akanya kanini ahantu hakurikira a hatayeje metero imwe nibura imbere cyangwa inyuma y'ikinyabiziga gihagaze akanya gato cyangwa kanini b ahantu hari ibimenyetso bibuza byabigenewe c aho abanyamaguru banyura ngo bakikire inkomyi ibisubizo byose ni ukuri igisubizo ni d ibisubizo byose ni ukuri kabiri uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende buhoro igihe feri idakora neza bwitwa a feri y'urugendo b feri yo guhagarara umwanya munini c feri yo gutabara d nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo ni c feri yo gutabara gatatu za autobusi zagenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara abiri amyata asa n'icunga rihishije kugira ngo zerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira a amatara abiri ashyirwa inyuma b amatara abiri ashyirwa imbere c rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma d b na c ni ibisubizo by'ukuri igisubizo ni c rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma kane ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimoneka ku mpande zose a ibinyabiziga bifite ubugari burenga metero 210 b ibinyabiziga bya polisi y'igihugu c ibinyabiziga ndakumirwa d ibisubizo byose ni ukuri igisubizo ni c ni ibinyabiziga ndakumirwa kuko nibyo bigira intabaza indantabaza yihariye intabaza zirabagirana zigizwe n'itara rimwe cyangwa menshi amyatsa ya bururu gatanu icyapa cyerekana ko inzira giteyeho mu ntangiriro idakomeza kirangwa n'ikirango cy'amabara akurikira a umukara n'umutuku b umukara n'umweru c umweru n'umutuku d nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo ni c ni umweru n'umutuku kiri mu byapa ndanga cyangwa biyobora gatandatu iyo ikinyabiziga kitagikora cyangwa cyoherejwe mahanga burundu ibyapa ndanga bigomba gukurwaho bikoherezwa mu biro by'imisoro ibyo bikorwa mu gihe kingana gute a ibyumweru bibiri b amezi abiri c ukwezi kumwe d nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo ni b amezi abiri kuko ibiro by'imisoro nibyo bitanga ibyapa ndanga purake ni naho iyo kitagikora zisubira karindwi ni ikihe cyapa cyerekana ko nta kinyabiziga gifite moteri cyemerewe kuhanyura ubwo bivuga ngo ni ibyapa bibuze ikibuzo ikinyabiziga iki cyapa kirimo ibinyabiziga nyine bifite moteri muri ibi ngibi berekanye nicyo kibibuza a twagiye umunani icyapa gisobanura iki a ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye b inzira ibambiye imbere c inzira itabambiye itanafunze d imbere hari ikiraro cy'amatungo igisubizo ni a ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye nyine ifunze korotiriye icyenda tuvuye ku munani icyenda icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara rikurikira a umukara b umweru c ubururu d umutuku igisubizo ni umweru ni ikintu byapa bibuza bivuga ngo nta kinyabiziga kemewe kuhanyura yaba abajyayo cyangwa abavayo cumi ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni ryumvikanira mu ntera ya metero 20 amapikipiki d velomoteri c ibinyabiziga bigendeshwa na moteri d nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo ni velomoteri niyo ni igisubizo ni b kuko velomoteri ni ihoni ryayo ryumvikana muri metero 21. Ni iki muri ibi wakirinda mu gihe ushaka kunyuranaho uvuga ngo ugiye kugira unyuraho ni ibiki wirinda nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho b mu muhanda w'icyerekezo kimwe c aho utagomba kurenza umuvuduko wa kilometero 30 mu isaha d ugeze mu muhanda utaringaniye neza igisubizo ni a nyuma y'ikona
ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho nuva ngo uta ugiye kwinjira mu ikona wirinda konza kunyuranaho nibyo wirinda hanyuma 12 urimo kugenda mu nzira nyabagendwa ni gute wanyura ku kimuyobozi w'igare a kumunyura kuvuza ihona mu gihe umunyuraho b kunyuranaho umwegereye c gusiga umwanya uhagije mbere yuko umunyuraho d kugabanya umuvuduko mbere yuko umunyuraho igisubizo ni c gusiga umwanya uhagije mbere yuko umunyuraho kwaba ngo umugenzi umuyobozi ugiye kugira wanyuraho yitaza umugenzi cyangwa abagenzi anyuze hagasiga umwanya utarimo inkomyi 13 shobora kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru a yego b yego nyuma yo kuvuza ihone c yego mu gihe nkurikiwe n'ibindi binyabiziga d oya igisubizo ni d oya nuvanga imbere impamvu yahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru ni ukugira ngo bambuke urushobora kunyura naho ugahita ubagonga 14 iki cyapa kibuza abayobozi b'ibinyabiziga kunyuranaho a kunyuranaho a iburyo b ibumoso c iburyo n'ibumoso d nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo ni b kuko kunyuranaho bibera ibumoso kirabuza rero nuvuga ngo uri ibumoso ni utukura ubwo rero niwe babujije kunyuranaho birabujijwe kirababuza kunyuranaho ibumoso 15 ninjora amatara yo kubisikana yibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba ijoro rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira a metero 100 b metero 50 c metero 40 d nta gisubizo cy'ukurikirimo igisubizo ni c metero 40 amatara magufa amurika muri 40 ayamurika mu 100 yo ni amaremare ikibazo cya 16 16 ikinyabiziga cyose cyangwa ibinyabiziga bigenda bigomba kugira a ubiyobora b umuherekeza c a na b ni isoko ry'ukuri d nta gisubizo kirimo igisubizo ni a kigomba kugira ubiyobora umuherekeza we yunganira umuyobozi nyine byose rero itegeko rigomba kugira ubiyobora 17 uburebure bw'ibinyabiziga bikurikira ntibugomba kurenza a metero 11 a ntibugomba kurenza metero 11 a ibifite umutambiko umwe uhuza imipira b ibifite imitambiko ibiri ikurikiranye mu bugari bwayo c makuzungu d nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo ni nta gisubizo cy'ukuri kirimo kuko ubundi bifite imitambiko ibiri umutambiko umwe ni metero 7 ibiri 11 makuzungu 17 hanyuma rero hano impamvu bavuze ko nta kirimo nuko bavuga ngo ibifite imitambiko ibiri ikurikiranye mu bugari bwayo iyo ni ukuvuga imitambiko ihindukiza ku kifungiyeho bivuze ngo umutambiko umwe icyo gihe ntago uba ugenda haba hagenda umwe n'ubundi niyo mpamvu bibarwa nk'ibifite umutambiko umwe ngo byakabaye 7 nabyo ikibazo cya 18 itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye nibura mu ntera ikurikira a metero 100 ku manywa na 20 nijoro b metero 150 ku manywa na 50 nijoro c metero 200 ku manywa n'ijana nijoro d nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo ni d nta gisubizo cy'ukuri kirimo kuko amatara yo guhagarara agaragara muri metero 150 nijoro na 20 ku manywa ikibazo cya 19 mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki a kwitegura guhagarara b uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso c hagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'umuhanda ifunze d nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo ni b uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso cyatsi kivuga gukomeza urugendo 20 kunyuranaho mu ikona a biremewe b ntibyemewe c biremewe ukoranye ubwitonzi d ibisubizo byose ni ukuri igisubizo ni b ntibyemewe
mwikona ntago byemeye kunyuranaho murakoze hanyuma igisigaye ikiza mwakora subscribe comment na like na share ubundi tukamya tukabana kandi dutsinda ibizamini.